Ya nshuti bakunze ibishangira Radio TV FM, namwe bakunze ibishangira Focus TV, Focus TV nyango rero murabona yuko twageze kwa muzehe Rujegeza. Hanyuma tubasanze umusaza rero niwe twakire nkuko namwe mubibonye. Ngira ngo uyu musaza arimo kwisomera agatabi nkuko namwe mwabibonye. Bivuze ngo rero by'umwihariko ibindi bisigaye tugiye kureba muzehe Rujegeza niba turi mubone ntabwo tubizi. Icyakora nkuko namwe mubibona, urabona ko we tugiye byanze bikunze hari umusaza twakiriye. Umusaza twakiriye turamubonye. Ubwo rero mu ncamake, ubwo amaze kutwakira, reka twinjire rero turebe kwa muzehe Rujegeza niba bahari. Reka twinjire turebe niba kwa muzehe Rujegeza niba bahari, hanyuma noneho tubaganirize. Nitumara kubaganiriza, ibindi bisigaye turababwira, kuko muzehe turamubonye wundi utwakiriye. Hari umusaza twari tubonye urimo kwanywa agatabi, turamubonye. Murareba bavunyishaho. Ni amahoro. Ni amahoro. Hanyuma nitwa Kagenza Jean Paul. Hanyuma muragenzwa n'iki? Mwari muje kureba nde? Urakoze cyane. Nitwa Victoire Tugirimana. By'umwihariko nkaba ndi umunyamakuru ishangira Radio TV FM, by'umwihariko nkaba nkora nk'umunyamakuru uje gusura, nje gusura inaha ngaha rero kugira ngo menye amakuru yaho, kubera ko bambwiye ngo hari umuntu witwa Muzehe Rujegeza. Rero Muzehe Rujegeza twari tuze kumushaka, kuko hari umusaza dusanze aratwagira, ariko turashaka kumenya amakuru niba Muzehe Rujegeza asa abinaha. Muzehe Rujegeza arahaba, ariko mbere yo kumugeraho urabanza ukakirwa n'uwo musaza ubonye uri kunywa itabi. Namubonye mu Yaguhaye agatabi. uburenganzira, agasohoka, urinjira ugasanganira muzehe Rujegeza. Arahari? Arahari, dore nguriya, ni karibu, nta kibazo. Murakoze cyane. Hanyuma se iyo umuntu yinjira bigenda gute? Urinjira ugakuramo inkweto, ugakomeza ukamusuhuza, akaguha uburenganzira. Ugasubiza muzehe Rujegeza. Ugategereza aho ari buguhereze ibyicaro. Cameraman, urabyumvise ko ibintu byakomeye hano ni kwa muzehe Rujegeza, ni icyitonderwa, ariko nyamuneka mumbabarire ntabwo mbizi ibya hano. Ni ukuvanamo inkweto nyine, igisigaye ibindi murajya mumbwira. Muraho, muraho neza. Amazina yanjye nitwa Victoire Tugirimana. Mwebwe muzehe Rujegeza? Igihe muzehe Rujegeza wumva, abantu bajya babona uretse Uganda, aho ibintu cyane n'amashitani cyane. Njye cyane mukunda kumva kuri radiyo Fine FM. 93.1. Abantu benshi bamaze kumenyera ku bintu bijyanye no kuruhura cyane. Ariko se muzehe Rujegeza, niba ntabaciye mu ijambo murambabarira, bambwiye yuko ngo mukunda gukora ibintu bitandukanye, haba ari ugukura za nyabingi, haba ari ukurogora nk'uko mwari mubivuze, haba ndetse no guhana bibaye ngombwa. Se muzehe Rujegeza, koko ibyo bintu murabikora bigakoreka? Hano aha tugeze batubwiye ngo ni nyabagendwa. Ubu tuvuye ahantu kure tuza dushakisha, batubwiye ngo hari umuntu muzehe Rujegeza uri mu karere ka Bugesera, ahantu bita Nyabagendwa. Turangije turaza tubaririza, ariko ntabwo ari nyabagendwa neza. Mbonye ahantu dukase hatakiri nyabagendwa gusa. Aha bahita ngo iki? Ahangaha bahita mu kagari ka Kabeza. Kabeza. Yego. Ariko mu murenge wa Ririma. Mu murenge wa Ririma. Ariko by'umwihariko muri iyi minsi ndiba ndi gukorera hariya hano Kicukiro. Kicukiro, Kicukiro santere. Mu mujyi wa Kigali aho. Mu mujyi wa Kigali. Yego. Mu by'ukuri rero, mu bintu bijyanye no guhana nk'uko babibabwiye, twebwe ntabwo duhana abantu bakoshereje abandi. Bakoshereje abandi. Abantu bariye amafaranga y'abantu bababwira ko bari bubavure, ntibabavure. Abantu baroga abandi, tukabakurura, twasanga barabahoye ubusa, nabo tukabahana. Kuko ubundi twebwe nibyo dukoresha, dukoresha amahembe. Amahembe. Twebwe twayarazwe na ba data. Tubanyura umwami Jean Baptiste. Niwe muntu wari uhagarariye mu Rwanda abantu bakoresha amahembe. Kandi amahembe ye utayazi rero abarirwa. Karayabarira. Aho wajya hose bakubwira ko amahembe ya Kongo, muzazamuke mugere ahantu bita za Burera. Niyo mpamvu nakubwira ngo twebwe naje mvuye hariya za Kabare, za Uganda, ariko muzehe yari atuye hariya Burera. Muzagende mubaze, nta muntu utamuzi muzehe Mukungomani. gukoresha ikintu cyitwa amahembe ku rwego rwo hejuru, kuko niwe muntu wari uhagarariye mu Rwanda abantu bakoresha amahembe, atari bino abantu birirwa bavuga bye gutuma ihembe rikakuzana pe. Ariko se muzehe Rujegeza, tuganire rwose, tubwize ukuri nk'abakunzi b'Ishangi Focus TV n'abakunzi b'Ishangi Radio TV FM, bajya bavuga ngo ibyo bintu by'amahembe ngo ni ukubeshya. Impamvu ya mbere, hari igihe umuntu baba bamubwiye nk'akantu akavuga ati: "Ariko mwandangiye umuntu ungaruriza akantu kanjye kagiye." Ese koko muzehe Rujegeza, ibyo bintu murabishobora nabyo? Utiriwe ujya kure cyane, rwose nshobora kubemerera abantu batanu kuri poromosiyo, ariko umuntu bibye uyu munsi akarara angezeho bitarenze umunsi umwe cyangwa 2, nyuma y'iyo minsi iyo ntumye ihembe rikagenda rikavuga ko bwabiriye, ndabikubwira. Iyo ushaka igikurikiyeho baruguhana. Biba ari uguhana. Ariko se ukamuhana koko umuntu rwose, aho kugira ngo hari igihe umuntu bamutwara nka telefone cyangwa se laptop ariyo yakoreshaga y'akazi, ugasanga mu by'ukuri arababaye cyane, ugasanga telefone ihagaze 200,000, mu by'ukuri ugasanga rwose arababaye, avuga ati: "Uwaba umuntu mfasha ntigaruke, ibyo yansaba byose nabimuha." Muzehe Rujegeza, abo bantu ko bahari duhura nabo benshi bakanaduhamagara ku Ishangi Radio TV, byo murabishobora? Njye ntabwo ndi ba bandi babwira abantu ngo ndakora ikintu ntari bugikore. Iyo ndi bugikore ndabikwemerera, iyo ntari bugikore simbikwemerera. Uwabibara wenda muzagenda mubwirwa amakuru n'abazi iwanjye. Hari uburyo ki nshobora gutuma ihembe iyi nzu yose ubona igasambuka. None muramenye ntimubikore, ndahangaha jye ningirira ubwoba. Rwose ibyo turabikora cyane, hari igihe tubikora pe, iyi nzu igasambuka. Hanyuma se tugarutse aho ngaho rero, mumbabarire mwa babyeyi, ndimo kubabaza nyine nkurikije ibyo nabonye. Nabonye umusaza anyakiriye warimo yinywera agatabi, ariko tugarutse aho ngaho, niba koko hari ihembe, hakaba iryo hembe rigufashe gusobanukirwa neza ko umuntu yahemutse cyangwa umuntu bamuroze indwara runaka, mugahita muyimenya kandi mukanamuvura, iki ni ikimenyetso cyumvikana yuko muzehe Rujegeza yari akenewe by'umwihariko mu karere ka Bugesera, by'umwihariko n'u Rwanda rwose. Kuki muri hano i Bugesera gusa, mutajya n'ahandi mu bice bitandukanye, kandi muzi neza ko Abanyarwanda benshi bababaye, bafite n'ibibazo bitandukanye, ndetse by'umwihariko hari abantu duhura nabo bafite ibyo bibazo? Ubu ni ukuvuga ngo ubu tuvugana navuga ko tugiye gukorera hano Kicukiro. Kicukiro. Mu minsi yose, isaha ku isaha, bazaza bahadusanga. Bazaza babahasanga. Kandi ndatekereza icyo umuntu azaza asaba cyose, azaza hava abonye igisubizo. Muzehe Rujegeza, ariko mumbabarire simbace mu ijambo, mumbabarire mwa babyeyi mwe, ndacyabaza. Hari abavuzi gakondo babesha abantu ngo baravura, ukuntu ngo bashoboye gukura nyabingi, bashoboye gukura ibitega, bashoboye gukura amahembe, umuntu akaza akamuha amafaranga yiwe, yarangiza bya bintu nyuma yaho agakora ahubwo na telefone akayivana. Abo bantu Ese muzi ko bahari mwa babyeyi mwe? Abo bantu narabumvise. Nutega amatwi kuri Fine FM saa 9:30 z'ijoro, ndi gutanga itangazo mbwira abantu ko abo bantu mbakeneye, abantu bariye ibintu by'abandi bababwira ko bari bubavure ntibabavure. Abo nabo ni ibibazo. Ubu ngomba guhura nabo tukaganira, nkabereka ko muzehe wo Kongo yasize umuntu ukomeye cyane. Yasize umuntu ukomeye cyane. Yasize umuntu, yasize ibintu, yasize ihembe rikora. Oya, nabibonye. N'aho uzajya hose bazakubwira ko ihembe rikora. Dore uriya ni umurinzi. Nabibonye muzehe Rujegeza. Hanyuma muzehe Rujegeza, ndimo kwibaza ikibazo kigira kiti: ko hari abantu bababaye, bafite ibibazo bitandukanye, namwe muzi batari bazi muzehe Rujegeza, ese twabakorera iki kugira ngo nabo bamenye aha hantu? Twe twakoze urugendo rugera muri kilometero zigera muri 85 na hafi 100 kugira ngo tuze aha hantu, tuvuye hafi mu Ntara y'Amajyepfo, dushaka kuza kureba muzehe Rujegeza, ariko turagusanze, turakubonye. Hari abantu baba baradutumye bati: "Nyamuneka koko uwo muntu niba koko abaho, akaba ashobora kuvura umuntu baroze, ba bandi baroze urushwima, ba bandi baroze za nyabingi, ba bandi baroze amahembe atandukanye." Ese kuko muzehe Rujegeza, abo bantu mbabwira ubuhe butumwa? Njyewe ikintu cya mbere nabukora ni kimwe: abakobwa baheze iwabo. Yego, nabo. Abo ndabavura bakananyishyura bakize. Nabo se? Abo ni ukurebaho. Ko bahari, abo ni bakurikira kuri aya mashusho bahari. Abasore bazinzwe. Abo ndabavura bakanyishyura bakize. Ibijyanye n'ibyo bindi byo kuvuga ngo abantu bagitwa abandi, Na bya bindi by'inyatsi inyatsi. Ibyo bintu Muzegerageza. turareba, iyo dusanze ari umuntu baroze inyatsi koko, turamuvura bikavaho. Iyo dusanze atari inyatsi, ihembe rigusobanurira ko ibyo bintu bitariho, kandi muravugana. Muvugana n'ihembe? Urarivugana pe. Si ubu mwabishobora mukarivugisha tukaryumva? Ntabwo mwa babyeyi mubishatse, ni uko nyine atari ibishoboka. Oya rwose, ari ibishoboka. Ntana wazafata undi mwanya ukaza, mwahamagara ihembe rikaza, ntaba ari n'uwo bibye rikamubona, mukavugana. Baravugana gutya amaso ku maso? Muravugana, akaza akagusobanurira. Iyo nahari, hari igihe bantumira mu mahanga nkajya kuvura. Umuhungu wanjye ni umuhanga. Ibyo yareba. Uyu ni umuhungu wawe? Yeah. Uyu ni umuhungu wanjye hariya. Uyu nawe rwose ku bintu bijyanye no gukongora, ibintu bijyanye na za nyabingi, amahembe, uzanye umurwayi urwaye ufite ikibazo cy'ihembe, avaho yakize. Ntabwo tumurarana, avaho yakize. Avaho yakize. Muzehe Rujegeza rero, ahubwo hari abantu tuvuyeho haruguru barimo batubwira bati umuntu witwa Rujegeza niwe mugiye kureba, bati uwo ni umuvuzi twemera mu karere ka Bugesera. Ariko turavuga tuti abo bantu barimo kutubeshya, reka tuze tujye kuhirebera. Tuza twirukanka, tuze tureba, tuvuge tuti koko kwa Rujegeza turahageze. None hari undi muhungu wawe mukorana ukongora neza bigakemuka? Rwose iyo Si usanze gukongora ni ari iki? nabi. Mumbabarire ababyeyi, ndimo kubashimuza ahari, mumbabarire. Ese gukongora ni Ariko n'umuhungu wanjye yagusubiza. Yego, ni ukuvuga ngo gukongora, ni ukuvuga ngo ushobora kuba ufite ikibazo cya nyabingi baguteje, icyo bita intezi. Hari iryo bashobora guteza nyabingi ari umwanzi wawe, nk'uko yaza kwa Rujegeza, usibye ko Rujegeza atabikora, akavuga ati ndashaka untere ikimenyetso uriya muntu. Kuvuga ngo umuntu nk'uwo, mu buryo bwo gukongora, uragenda ukajyayo, ugafata za nyabingi, ukoherezayo ihembe rikuru. Ihembe rikuru rikagerayo rikakurangira izo nyabingi aho ziri n'aho baziterekereye. Ukajyayo, ukajyana imiti. Wamara kujyana imiti, hanyuma ukazikura, ukagira aho uzohera. Ubundi gukura nyabingi nawe kuzikongora, ni ukuvuga ngo uzikura aho ngaho ufite aho ujya kuzohera. Ni muri ubwo buryo bwo kugira ngo icyo bita kuzikongora no kuzikura ni uko nguko bimeze. Hanyuma wa muntu ufite bya bintu bimutwika, bya bintu bimubabaza mu mubiri, bikaba birarangiye? Yego, ariko ashobora no kuba bimubabaza biterekeranye Na nyabingi. na nyabingi. Ashobora kuba afite ubundi burwayi bwiwe busanzwe, indwara ziriho ni nyinshi. Ariko iyo ihembe rikuru ryagiyeyo rigasanga ni ihembe, nangwa ni nyabingi, nangwa ni igitega, nangwa ni igifaru, nangwa ni imanuka, ibyerekeranye n'izo nzira uragenda ukazikongora. Hari iziba ari izo mu muryango, mu gisekuru. N'izo mu muryango zivamo, ari ikibazo abantu bafite? Yego. Zibyutswa ngo n'abantu bo muri famille Abantu benshi bagenda bahura nazo, ariko bagahura n'ibyo ngibyo badasobanukiwe neza ibyo bintu ibyo ari byo. Ni ukuvuga ngo rero ihembe rikuru, Rujegeza iyo yarebye, kugeza aho ihembe rikuru rikagerayo, zaba ari izo mu miryango, mu gisekuru, turagenda tukazikura, zikava mu muryango, bikarangira tukazohera, umuryango ugatunga, ugatunganirwa, amahoro akaboneka. Ariko se koko ntabwo bitinda atari Oya. Nari ndimo mbaza muzehe Rujegeza ukuntu umuntu yohereza wa muvuzi gakondo twabonye, akamuha amafaranga, akamuha ati ngiye kugura ihene y'ibara rimwe, ngo ngiye kugira gute, akohereza 50,000, akohereza 100,000, yarangiza nyuma akavanaho telefone. Noneho ugasanga twebwe nk'abanyamakuru twabarangiye, bakavuga ati mwebwe muratubeshya, bati mwebwe mwari muri bizinesi, iyo ni mission kuko kwa Rujegeza cyangwa nawe barakumpaye ngo nkubaze. Mbaza cyane. Mbabarire babyeyi, ndimo kwibariza. Nta kibazo. None ikibazo, uwo muntu umeze gutya, abantu bavanaho amanimero ya telefone, none mwebwe ntabwo mwaba mumeze nkabo, ugasanga natwe tugiye gutangaza ibintu bimeze nk'ibyabo gusa? Ariko wenda nyiri aho hari abantu kuko bambwiye bati kwa Rujegeza bo baravura, mfite ubwo buhamya, nabonye ndi hariya mu muhanda, nabwumvise. Ariko se mwebwe murabivuga iki? Ye, ni ukuvuga ngo abo bantu nk'abo ngabo bakora telefone, mu muco nyarwanda nta bintu byagakwiye kubaho. Nta nubwo ari byiza. Kimwe n'umuntu nk'uwo nguwo wakabikora, wenda akaba yarabikorewe, wamurangira muzehe Rujereza, ibyo nawe yamuhana, akamwereka ko ibyo yakoze atari ukuri. Ni ukuri koko ndangira abantu? Yego. Babahane? Yego. Ikindi, natwe ubwacu hari uburyo ubajije uti: "Se ntabwo mwakuraho telefone?" Telefone ntabwo yavaho. Njye nahigire mwivanyeho, nahabageze. Kandi navuyeho, umuntu aba afite ahantu akorera. Aho nahageze, mva nahigereye tu. Ntabwo turi muri abo ngabo bakuraho telefone, kandi n'uwanagerageza, natwe ubwacu turi muri bamwe bagira bamurwanya dukoresheje izi mbaraga ubona z'abakuru. Ariko se mumbabarire, mbaze muzehe Rujegeza, ibintu bimaze nk'imyaka ingahe, ko mbona mukiri bato? Bimaze nk'imyaka ingahe mubikora? Ibi bintu navutse papa abikora. Ubwo bivuze ngo biri mu maraso. Ni ukuvuga ngo ubyuka abaza bakuru banjye, bashiki banjye, barumuna banjye, bose ni abavuzi gakondo. Ariko by'umwihariko muzehe yagize abasigira iyo mpano, idusigiye turi abantu babiri, twe dukoresha amahembe. Ise wa papa nawe yaravuraga akoresha amahembe. Ni ukuvuga ngo amahembe ni ayo kwa data, ntabwo ari bya bindi abantu bajya gusaba, ntabwo ari bya bindi bajya kwirirwa bavuga ngo babeshye. Ibyo nshoboye nkubwira ko mbishoboye, ibyo ntashoboye nkubwira ko ntabishoboye. Gusa abatugana abenshi uzaza bumva kuri radiyo bari guhamagara bati: "Uyu mugabo ibyo avuga ni ukuri." Ntabwo njya ahubwo nirwe mubeshya. Mbimazemo imyaka myinshi, kuko ngitangira kumenya ubwenge papa yagiye abyinjira mu gake gake. Reka tubashimire rero by'umwihariko muzehe Rujegeza. Ariko noneho tukigaruka aha ngaha, hari abantu bakeneye kubagana, abantu bakeneye kubagana kugira ngo mubafashe: abakobwa bafite ikibazo cyo kugumirwa, bagumiwe, abasore bafite ibyo bibazo, ndetse n'abantu batabyara, kuba bararozwe, namwe murabizi ko bibaho. Noneho ese muzehe Rujegeza, abo bantu murabaha ubuhe butumwa? Ubwo ni akanimero bakeneye. Ndaje ndebera ka kantuza. Ni ukuvuga ngo nimero ya telefone ni 078, 078, 50, 50, 75, 75, 24, 34, 34, 8. 8. Subiramo izo nimero. Ni 078, 078, 50, 50, 75, 75, 34, 34, 8. 8. Murakoze cyane rero muzehe Rujegeza. By'umwihariko tubwira abakunzi b'Ishangi Radio TV, abakunzi b'Ishangi Focus TV, tubabwira ngo turimo kubereka amajwi n'amashusho. Tugeze kwa muzehe Rujegeza, twumvise tunyuzwe dukurikije ibyo twabonye n'abo twaganiriye mu buhamya turimo tubabwira mu karere ka Bugesera. Arababwira ati tugiye gukorera mu by'umwihariko mu karere ka Kicukiro, hariya Kicukiro Centre rwose, aho ngiye kwegera Abanyarwanda mu mujyi wa Kigali, hanyuma abatuye isi yose bakabasha kuba baza mu mujyi wa Kigali. Utarabona mu mujyi wa Kigali naze by'umwihariko mu karere ka Bugesera, ahangaha twavuze rwose. By'umwihariko ahangaha twageze kuri iyi terambwe mwirebera n'amaso yanyu, aho bigaragara neza yuko muzehe Rujegeza tumugezeho tumutunguye. Twari tuzi ko atari butwemerere, ariko tugize amahirwe aratwemereye. N'umuntu mwiza. Abantu mufite ibibazo, ba bandi barwaye, bamwe barozwe, abo ngabo bazinze, abo ngabo bafite amahembe, abo ngabo bafite za nyabingi, abo ngabo bafite ibitega, abo ngabo bafite za rwa rushwima, bafite ibiki, abo ngabo bose muze mugane muzehe Rujegeza abafashe. Ngira ngo nimero twazibonye, twazibahaye, ziri hariya kuri screen yacu aho murimo muzibona zitambuka. Izo ni iza muzehe Rujegeza, aho mushobora kumuhamagara, mwamara kumuhamagara ubundi ahasigaye akabafasha aho muri hose mu bihugu bitandukanye. Yambwiye ko ngo no mu bice bitandukanye bitari byo mu Rwanda aba ahari. Byumvikane ko rero uyu mwanya birashoboka yuko muzehe Rujegeza tumugezeho uyu mwanya. Turizera ko Ishangi Radio TV ntabwo ari ikinyoma, ntabwo tubasondeka. Twebwe twakoze bya birometero muzi bigera mu 100 hafi na 50, tuje kwa muzehe Rujegeza mu karere ka Bugesera, aho tumusanze yicaye, aravuga ati: "Ndababarengaho, reka nanjye mbahe amakuru." Muzehe Rujegeza, ubutumwa mwaha Abanyarwanda? Ubutumwa twaha Abanyarwanda ni ukugira ngo baze bamanza bashishoze ngo mu bavuzi bajya kureba hirya no hino. Ariko abo baririye amafaranga, bakarya amafaranga menshi, nabo bangane nzabibafasha. Ikindi, nibakenera kureba ibikorwa byinshi, ejo n'ejo bundi baze bajya kuri YouTube bafungure Umupfumu Muzehe Rujigiza. Bazaza bagenda babona ibikorwa byinshi tugenda dukora n'ibyo dukorera abantu. Yego, nibatugane tubafashe. Abantu bafite ibintu bibarya mu mubiri, abantu bafite ibibazo by'imyijima, abantu barozwe ibintu ugasanga yagera ku buriri bikanga, ugasanga ukumva ibintu mu mabati hejuru birimo birituragura nk'ibyituragura hehe, abantu bafite gahunda zo kudatunga amafaranga, ugasanga umuntu ari aho ngaho umunsi yakira 100,000, ariko ugasanga nta n'igihumbi wamubaza. Abo bose nibadufashe batugane tubakire, ibibazo bikemuke. Abantu barozwe, abantu bafite ibibazo byo mu muryango za karande, abantu bahora bashwana, abo bose turebaho. Yego. Ya, turabashimiye rero by'umwihariko. Hanyuma nk'uko twamaze kubabwira ko nomero za telefone ari ziriya ziri kuri screen yacu, mukomeze muzihamagare. Muzehe Rujegeza yiteguye kubakira, ni umuntu mwiza cyane cyane ba bantu bafite ibibazo by'uko bavuga bati abavuzi gakondo barabeshya. Njyewe nabikubwiye nk'umuntu ukorera ikinyamakuru cyitwa Ishangi, hamagara izi nomero, nakubeshya uzanyishakire, ndabikwemeje, kuko abantu benshi nagiye mbabona benshi bakize kubera Muzehe Rujegeza. Igisigaye, hamagara izi nomero, njyewe uzanyihamagara mbwira uti yambeshye, kuko uyu Muzehe Rujegeza mbere yo kugera hano baje kugera ahandi hantu, ngenda mbaza abantu, bambwira bati uwo mugabo turamuzi, ni umugabo urimo uvura abantu mu karere ka Bugesera kandi bagakira. Byumvikane ko rero nugira ikibazo, hamagara izo nomero ziri kuri screen yacu. Hanyuma hasigaye, nubona havutse ikibazo nk'icyo cyavutse muri babandi twavuze bagera bavanaho amatelefone, uzanyihamagare Victoire, ndakwemereye, uzanyihamagarire nzakugezayo kwa Muzehe Rujegeza. Nahigire njye ubwanjye, nawe urahareba ko mpari, ntabwo ari ahandi nagiye, si ahandi natiye. Ngira ngo urabona ko ibikoresho bifite nk'uko nawe mwabibonye, nyamuneka namwe murabibona. Iri ni ibanga ririmo rero. Ahasigaye njyewe mu Muzehe Rujegeza turagushimiye by'umwihariko. Ariko se tukiri aho ngaho koko, tugarutse aha ngaha nyine, twari dufite ikibazo cy'uko watuha nibura ho gakeya tukumva amakuru, ariko mwavuze ngo kire kuri munsi. Agenda manza ndebe neza maze muzehe wabakiriye, ubonye ko yasohotse anywa agatabi, aze kumpa uburenganzira bwo kugira ngo menye niba ibyo mwajemo nta bindi byabyihishe inyuma. Noneho njye nzabatumaho muze n'ubundi tuganire, noneho bahe ihembe muganire, bibe igisubizo. Ibyo muzabaza byose yemeye ko muzababwira. Ubu tugende nta makuru, ariko aya ngaya arahagije, kuko uko byagenda kose nibura umusaza yatwakiriye se, nibura ntiyatwakiriye. Abakiriye baje mu kanya, nanone mbereke ukuntu iyo dushaka guhana bigenda. Mubigenza mute rero? Ndaje gato. Iyo umuntu yakosheje tumutuma ihembe. Wabibonye ko gihanira nk'iriya nkoko ibonye? Wabibonye? Ubu rero abakosheje bose, abahemukiye abandi, ni kuriya tubigenza iyo byabaye ngombwa ko bagira bati batugana batubwira ibibazo bagize, tubahana tutababaye. Kiriya ni igihano gihabwa n'abantu bakoshereje abandi. Mumbarire mbabaze babyeyi. Yego. None se buriya iyo umuntu yakosheje nabwo baramutwika kuriya? Ni ukuvuga ngo bimwe nakubwiye ngo umuntu ashobora gukorera umuntu ikosa nkamuhana, ushobora kumwoherereza ihembe ryanjye ugasanga yikubise hasi aho cyangwa Buriya ni umuntu muhannye buriya. Kuvuga ngo hari umuntu wavuye hano nimugoroba yakoresheje ibyiwe, nka urugero nk'uko umuntu ashobora kugira ukazana n'ihene gutya rwose, nkamuhanira mu ihene cyangwa se nkamuhanira mu nkoko, ahari akavuza induru. Yego. Yego. Ahubwo ba bantu bari bafite ibibazo ngo barashubijwe. Abo bantu bagomba kutugana tukabakira. Ahubwo hano hantu ntabwo bari bahazi. Ntabwo bari bahazi. Ntabwo bari bahazi, kuko nanjye urumva naje nyoboza, ariko ibyo mbonye noneho ahubwo binyeretse ikindi kintu gikomeye cyane. Ubwo ni ukuvuga ngo umuntu wakosheje ni kuriya bigenda. Ubwo wayaje nimugoroba ni ukumumugenjereje Nuko kugira ngo wa muntu wamuhemukiye ahite hano. Uba ari ahantu. Ntazongere n'undi munsi. Ubu arahamwe n'undi munsi arimo Kuba ahari mubonye ameze nk'ikigoryi kiri mu muhanda kiri guhirimanga aho ngaho. Ameze ubundi ibyo wifuje gukorera mugenzi wawe nibyo tugukorera nawe. Yego. Ahubwo buriya rero hari abantu batari bazi amakuru. Buri ubu tugeze kwa muzehe Rujegeza tumenya amakuru afatika, kuko urabona hari abantu benshi bakunda kuharenganira, ugasanga umuntu baramutoteje igihe kinini, bamutoteje igihe kinini, bakomeza bamubangamira, ndetse kugeza ubwo avuga ati ngiye kwimuka. Hari abantu bakeneye kwimuka kubera iyo mpamvu, mwabakorera iki? Hari abantu bashaka kwimuka kubera ko ahantu ari ibyabo bakomeje kumubera beza. Ibyo ngibyo Ikinyarwanda ndimo nkoresha mu babyeyi mu mbabarire. Ibyo turabikoraho bigahita birangira. Ni ukuvuga ngo turakuvura, twarangiza tukaguha n'umuti. N'umuti. Wa muti umaze kuwukoresha, iyo wa muntu agarutse kukuroga, bifata umuryango we bakajya mu cyimbo cyawe. Yego. Nshuti bakunze Ibishushanyo Radio TV FM namwe bakunze Ibishushanyo Focus TV, reka tuvuge ngo ku majwi n'amashusho turi kwa muzehe Rujegeja. Ngira ngo mubonye noneho ibibaye, ni ibintu bifatika byumvikana. Batweretse uko bahana rero umuntu wakosheje, batweretse uko bahana umuntu wabangamiye abandi. Nawe wumva yuko ukeneye kubangamira abandi, witegure ngo muzehe Rujegeza arahari nk'uko twabibabwiye. Hanyuma rero uyu nguyu tuwubonye ni umuntu wahavuye nimugoroba, by'umwihariko akavuga ati njyewe ndashaka ko uyu muntu mumumpanira, sinshaka kongera gukomeza kubangamirwa bingana gutya, ndarambiwe umubabaro. Ubu ni ukuvuga ngo ararambiwe umubabaro, rero ubu arimo kubyumva. Ahari ubu ngubu ari arimo arabyumva neza. Yego. Murakoze rero, reka tubashimire by'umwihariko babyeyi kumwe gufatanya n'Ishangi Radio TV n'Ishangi Focus TV, ndetse by'umwihariko tukaba tubashimiye ku kiganiro muduhaye, kandi ikiganiro cyiza aho mwemeye kutuganiriza kugira ngo tumenye neza ubuvuzi gakondo buvugurura bujyanye n'igihe, atari bwa bundi bwa pirati, atari bwa bundi bw'abesikoro bavanaho telefone. Nk'uko nabibabwiye, naje mbaregera ababyeyi ikibazo gihari cy'uko hari abavuzi gakondo babeshya abantu ngo baravura, bakajya no ku maradiyo bagatangaza ko bavura kandi batavura, ahubwo bamara kumuhereza amafaranga ya mbere agahita avanaho telefone, ndetse ntiwongere no kubonana. Babyeyi rero ngira ngo nabyumvise. Ese ni wowe butumwa bwa nyuma mugiye guha abantu, ko tugiye kugenda ndetse abantu bakaba bagiye kubakurikirana ari benshi? Ni iki mwe mwababwira uyu mwanya dushoje ikiganiro cyacu? Icyo nababwira ni ukutugana tukabafasha. Ikindi baze batega radiyo Ishangi TV. Bongere bakurikire icyo bita Fine FM. Fine FM. Nabo bazaza babyumva, ibiganiro bizaza binyuraho, tunabamenyesha ko bagomba kubikurikirana kuri Ishangi TV kugira ngo baze bareba amashusho banabihabwe, babone ko ibyo dukora ari ukuri. Cyane ko mwatubwiye ko munateganya no kubafungura tubicano, bizaza binyuraho ibyo biganiro byose, ibyo mwakoze uwo munsi bigahita bitambuka. Byose bigahita bitambuka. Bazaza bandikaho umupfumu Muzehe Rujegeza. Umupfumu Muzehe Rujegeza. Bandikaho umupfumu Muzehe Rujegeza. Ibyo birahagije rero bakunze Ibishushanyo Radio TV, mwumve yuko kuva uyu munsi tugiye kubaha linki ya mupfumu Muzehe Rujegeza, aho muzaza mukurikirana ibiganiro byose n'ibikorwa byakozwe n'umuntu wese ushaka kwivuza, ukaba ufite ikibazo cy'ubuzima bakaba baraguhumanyije, gana mupfumu Muzehe Rujegeza, ubundi ahasigaye agufashe, by'umwihariko nawe wongere usubirane ubuzima buzira umuze. Murakoze cyane, ciao ciao.